nicyo 18 z'ukwezi kwa kane cyangwa se mata 2022 abanyeshuri mwasubiye ku mashuri kabisa go back to school to attend for classes musubire kwiga kabisa mugiye kwiga kugira ngo maze musoze umwaka w'amashuri wa 2021-2022 maze ibintu bigende neza cyane nange muzabi abantu babagabo anyuma rero nje nitwa Innocent bimenye imana success kabisa turi mu kikaniro de business time the moment of commercial activities where we inform you where you can buy products and where you can get services this one Lexi traders and the customers ni kigano gihuza kabisa abacuruzi ndetse n'abakiriya babo. If you want to advertise your product, your services, call 0880-911-054 and then we help you. We completely hope that they will know you. Bazakumenya kabisa no wamamaza hano kabisa ibintu bizagenda neza cyane bazakumenya kandi bavuga ngo bacu umugani ngo umukobwa utagira umuranga yaheze iwabo umuranga nitwebwe rero twega kabisa nitwe baranga wa kabisa turagufasha kumenyekanisha ibicuruzwa byawe ari mpamvu tutagira gutya tukajya muri Smart Arts and Crafty Market ni iduka ricuruza ibikoresho by'ubuhanzi n'ubugeni nyarwanda harimo kabisa visual arts harimo crafty harimo ibintu bigiye bitandukanye ngo muri visual arts dufitemo amabafite icyo bita amatablo ariho amashusho y'abantu bagiye batandukanye babafite kabisa amatablo ariho inyandiko cyangwa se amagambo ushobora ngo guha umunyeshuri agiye ngo kwiga nk'urugero kamwati kabisa amatablo ariho amagambo avuga ngo komereza aho ngaho keep bro komereza aho ngaho mwana wanje dore kino gihembwe wakoze neza cyane washi kugira amanota anaya hanyuma n'iki ngiki kigenda ukomerezeho ubundi ukore improvement ukongera amanota yawe uzagaruke ibintu bimeze neza maze natwe tusukugwemba ibintu maze bikuryohere ushobora kutanga impano ku bantu bagiye gukora igikwe bashaka gusezerera busiribateri cyangwa kuba impano yanditseho ati urugo ruhire muzagire muzabyari hungu na kobwa muzagire imigisha be blessed ni whatever you will do be blessed for your children be blessed for everything ibintu nk'ibyo ngibyo kabisa maze umuryango ukaba wakishima ushobora kuba impano y'agaseke basket chakwa impano yenda ya decoration yitu yo kudekora muri salo chakwa impano mbese zigiye zitandukanye ibintu nk'ibyo ngibyo hanyuma abakobwa bari African beauty kabisa buranga bwa Afrika namwe rwose bafite amaherena ya yanda koze mu makarita karita ya Afrika karita ya Rwanda rya herena wambara bakavuga ati this one is from Africa araturuka muri Afrika ati this lady is African one n'umunyafrika rwose bitewe n'uburyo tumubona physical appearance yiwe kabisa shows the nature of Africa kabisa biragaragaza umwimerere w'umunyafrika kandi burya naje gusanga ngo burya ngabari bo muri Afrika bagira uko basa ari ngabari b'i Rwanda burya ngo mu Rwanda haba abakobwa beza cyane buriye ngo aba bakobwa beza cyane mu Rwanda njya numva babivuga pe ariko nange buriya kanzabirebe neza nzabyitegereze kabisa nzabyitegereze nanjye ndiye ukuntu mugihe kizaza nanjye nambwira ati kabisa ngo ino tuye turi kumwe mwari b'i Rwanda maze ubundi dukomezanye life we enjoy life areka suze abari b'i Rwanda bose banyaminga ariko nako reka suze n'abari udasumbwa Mr Rwanda babasore bagiye muri Mr Rwanda reka mbabwire nti kuraje hanyuma nange basore muri hano hanze kuraje mukore neza cyane asuze abasore babakaya babakarani basore b'abanyonzi abamotari abatayeri
azi kubona nk'umusore w'umutayeri ari ibintu byiza cyane abandi kera bari bazi ko umunyine ubutayeri ari umurimo w'abagabo ababyeyi ariko n'abasore basiga bikora kabisa ni umurimo kandi mwiza cyane umurimo kandi warishije amaboko ugukora ukunze ikingenzi ni ukuba uguha amafaranga ubuzima bugakomeza ngaho abatayeri b'abasore ndabasuje mumererwe neza cyane Salomo how are you kabisa atugira gutya tuti mana yacu dufashiza abana umubyeyi akavuga ati mwana wanjye rero dorugiye kwiga nyamuneka mwana we imini rivare kwibona byarangoye mwana wanjye kabisa genda uzitware neza baguha impanuro reka tugire gutya rero twumva indirimbo yego impanuro bayita city to see impanuro kabisa ku bana bagiye kwiga basubiye ku ishuri mugende mukuri kibajyanye